بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، فإن أصدق الحديث كلام الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من النار. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما، وأصلح لنا شأننا كله، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. دشيم إلى الله سبحانه وتعالى برنا بري دسابير إن هو إيمان محمد صلى الله عليه وسلم كما هو نبي جشب يا الله جاء مساكره ونبي ونبى صحبه n'abandi bose bazakomeza gukurikira inzira yatuzaniye kuzageza ku munsi wa nyuma, umunsi w'imperuka. Dusaba Allah subhanahu wa ta'ala yuko natwe yadushyira muri abo ngabo beza. Allahumma amin. Mana nyagasani, turagusaba yuko waduha ubumenyi budufitiye akamaro, ndetse Mana tugusaba yuko ibyo twamenye waduha yuko byatugirira akamaro, kandi ukatwongerera ubumenyi, udutunganyirize gahunda zacu zose. Mana nyagasani, ntudutererane na rimwe ya Rabb, niyo byaba ari ibinkana nko guhumbya no guhombora. دكمرجه مجتبى القول السديد في بيان مقاصد التوحيد ارتجت بك الشيخ العلامة عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله وفي مماك ويجو بشمينة مغانتاتو نميرون قلينوي نغتارات وهجرية أهوتك ينجي مري باب من حقق التوحيد دخل الجنة بغير حساب ومرجان أغرق زيوكو ومونويسي وزاجر التوحيد ينيايو أزينجر ميجرو أتبروريوه. Turagira ngo dusome muri iki gitabo ari cyo Al-Qawlu As-Sadid fi Maqasid At-Tawhid, ibyo al-muallif rahimahullah yavuze, umwanditsi ari we Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di rahimahullah. Aravuga ngo hadha al-bab, uyu muryango cyangwa iri somo turimo, takmilun lil-bab alladhi qablahu wa tabi'un lahu. Iri somo ubundi ryitegereje riruzuriza ryarindi ryaribanjirije. Nuvuga ngo ni somo ryuzuriza ryaribanjirije. Ntabwo ari umuryango wenda mushya, ntabwo ari somo rishya cyane, ahubwo ni rifite ibyo ryuzuza kuri byarindi. Nibuka ko isomo rya kabiri ari isomo twize rivuga ku bijyanye n'ibyiza bya tawhid, ndetse ko tawhid ari impamvu yo kubabarirwa ibyaha, ndetse ko umuntu upfuye afite tawhid niyo yajya mu muriro azagera ahuvuye amajye mu ijuru. Iri somo noneho ryo riruzuza noneho kuri iriya ryabanje. Fa inna tahqiqa at-tawhid tahdhibuhu wa tasfiyatuhu min ash-shirki al-akbar wal-asghar. Umwanditsi rahimahullah aravuga ngo iyo bavuze tahqiqu at-tawhid wumviki, gushimangira tawhid wumviki, kugira tawhid ya nyayo wumviki. Ibyo ari byo tahdhibu at-tawhid, no gufata ya tawhid ya ukayikontrola ukayisukura. Tasfiyatuhu, ukayisukura min ash-shirki al-akbar wal-asghar, ukayikura mibangikanya mana yaba ari rikuru n'iritoya. Icyo nicyo bita tahqiqu at-tawhid. Ni gute bashimangira tawhid? Nukwirinda ibangikanya mana ryaba ari rikuru ryaba ari ritoya. Ibangikanya mana rikuru ni irihe? Ni rya rindi rikuru umuntu mu Buyisilamu burundu agahita bivamo, al kharijum min al milla. Ibangikanya mana rikuru nuzajya uryumva ni irihe? Shirki al akbar ni irihe? Shirki nkuru ni irihe? Ni ya shirki ukora ugahita uva mu Buyisilamu, ari nayo umuntu wese uyipfanye adateze kuba yava mu muriro. Narimi innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi al janna. Mwenyezi Mungu ati wawundi uzabangikanya imana, Mwenyezi Mungu yagize ikizira kuri we kuba yakwinjira mu ijuru. Umuntu wese upfuye abangikanya imana, kuyibangikanya gukuru nko kuba umuntu yaba afite ikindi asenga kitari imana, nko kuba umuntu yaba yemera imana ariko hari ibindi ayihuza nayo. Faqad harrama Allahu alayhi aljanna, uwo nguwo Mwenyezi Mungu yagize ikizira kuri we kubona ijuru. Wa ma'wahu an-nar, ndetse n'icyicaro cye mu muriro. Wa man yushrik billahi, Mwenyezi Mungu ati nawe undi wese uzabangikanya Allah subhanahu wa ta'ala azaba yobye ukuyoba gukuru cyane, ukuyoba kwa kure, ukuyoba gukomeye cyane. Bityo rero shirki al-akbar ni shirki ishobora gutuma umuntu atazava mu muriro, ituma umuntu atazava mu muriro. Shirki al-asghar, shirki ntoya, ni shirki itagera ku rwego rw'inkuru. Iyo bavuze shirki ntoya ni iki? Ni ibangikanya imana ariko ritagera ku rwego rwa yahindi inkuru, ridashobora kugukura mu Buyisilamu, ridashobora kugukura mu Buyisilamu. تحقيق التوحيد رونيك نيغوت مونا شيمانجيرا توحيدي نو كويريندا شيركي نكورا كيريندا ني نويا اوروجيرو غوا شيركي نكورو ني نكوروه نكو باكي مانا يابياي اريكو بييميرا cyangwa se kawusenga imana ufite ibindi usenga cyangwa se kujya mu bapfumu ibi byose ni shiriki nkuru
cyangwa se kwambara amahirizi wiringira yuko ya mahirizi ari yagukorera ibyiza cyangwa akakurinda ibibi, bya bikomo umuntu agwa ngo ntuzagikuremo nicyo kikurinda abantu nkaba, nawe ukagira iyo myemerere. Urugero rwa shirki ntoya ni uruhe? Ni nko kurahira ku kindi kitari Imana. Urugero rwa shirki ntoya ni uruhe? Ni nk'umuntu kuba yakora ibada agira ngo yerekane ku bantu. Izi ni shirki ariko zidakura umuntu mu Isilamu. Icyo zikora ni ikintu uko cyagikorwa ubikozemo gihita gipfa ku Mana, ntabwo cyakirwa. Ni gute rero umuntu akora tahqiqut tawhid, gusukura tawhid no kuyishimangira no kuyisukura yirinda shirki nkuru n'intoya byose? Wa min al-bid'a al-qawliyah al-i'tiqadiyah, no kuyirinda ibihimbano byose aho biva bikagera bijyanye n'imvugo z'imyemerere. Ibihimbano bid'a, ukirinda yuko waba umunyabihimbano, yaba ari amagambo yawe wahimba muri ibadi ntuma y'Imana itakwigishije ukayareka. Walbid'u alfi'liyya alamaliyya, ukanirinda ibihimbano byose bijyanye n'ibikorwa. Misal albid'u alqawliyya al-i'tiqadiyya, urugero twazana rujyanye na bid'a zijyanye n'amagambo, turi kumwe. Mathalan ni nko kuba intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam niba yarajyaga ikora tahiyat uko yayitwigishije, wowe warangiza ukongeramo andi magambo yawe ubizi neza ko ntayo mutume yigeze avuga, ibi byose ni min albid'i alqawliyya, izo ni mu bid'a z'amagambo. Cyangwa se urugero umuntu yaba agiye gutawaza akavuga ngo nawaitu an atawadda n'ibindi byinshi, ibi byose ni min albid'i alqawliyya, ibihimbano by'imvugo bidafite aho biva. Wakadhalika umuntu yaba amaze nko gusara, urugero cyagiye mutuma twigisha yuko yajyaga iyo maraga gusara yavuga ijambo subhanallah inshuro 33, wowe ukazajya uba ni nkeya ngenzajya avuga 40, ibi byose ni mu bihimbano bijyanye n'imvugo. Ibi byose rero urabyirinda. Wal bid'a al fi'liyya, ni bihimbano by'ibikorwa byose aho biva bikagira, ibikorwa byose bijyanye na ibada mutuma atakoze ntabwo yemere kubikora. Intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam, urugero niba yarasaraga raka zingahe? Ebyiri kuri al fajr, wowe ukavuga ati ngenzajya nsara eshatu kuko mba numva mfite imbaraga nyinshi, ibi byo byita bid'u al-fi'liyya, ibikorwa by'ibihimbano muri ibada. Iyo bikoze gutyo ibada ntishobora kuba yakwakirwa. Walidhalika ni gutuma umuntu atunganya tawhidiye, ayirinda shirki nkuru n'intoya, akanayirinda bid'u al-qawliyya al-i'tiqadiyya wal-bid'u al-fi'liyya al-amaliyya, akanayirinda ibihimbano, yaba ari ibihimbano by'imvugo n'ibihimbano by'amagambo. Ibihimbano by'imvugo n'amagambo n'ibihimbano by'ibikorwa. Wa min al-ma'asi, no mu bituma tawhid yawe uyigenzura ikaba nziza no kwirinda ibyaha, kurinda ibyaha, kujya kureha ibyaha. Wadhalika bikamali al-ikhlas lillahi fi al-aqwali wal-af'ali wal-iradat, mu bintu bikomeye cyane bishobora gufasha umuntu kwirinda ibyaha ni ikhlas. Ikhlas niwo muti wa mbere ufasha umuntu kwirinda ibyaha, kuko ikhlas bisobanuye gukora nk'aho Imana ikureba. Urabona niba ushyiramo ko Imana ikureba ntagi uzayigomera, ariko mu mpamvu nyamukuru zituma abantu tugomera Imana ni ukubera ko hari aho ugera ntawe ukubona. Kullama yakmulu al-ikhlasu fi qalbi ar-rajul aw al-abd kullama yabta'id 'an al-ma'asi, buruko umuntu ajya kure cyangwa se buruko umuntu mutima we wuzuramo ikhlas gukora kubera Imana ni nako ajya kure ibyaha. Kuko ugiye kure ibyaha byinshi dukora ubyitegereje kenshi no kubera ko hari aho ugera ukumva ko ntawe ukubona, kandi Mwenyezi Mungu aba akikubona. Bityo rero mu byunzu za tawhid nanone harimo kugira ikhlas, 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 ikhlas mu magambo yose uvuga n'ibikorwa byose ukora. Wal iradat, no mu byo byose ushaka kuba wagambirira gukora ukashyiramo ikhlas, ugashyiramo kuko ubikora kubera Imana. Wa bisalamati min ash-shirk al-akbar al-munaqid li asli at-tawhid wa min ash-shirk al-asghar al-munafi li kamalihi, kagerageza no kwirinda kubangikanya Imana, kubangikanya Imana gukuru kumwe kwangiza burundu tawhid gahitivaho, cyangwa se kubangikanya Imana guto kumwe gutuma igikorwa cyawe kidashobora kuzura. Wa bisalamati min albid'i wal ma'asi allati takdir at-tawhid, tukaddir at-tawhid wa tamna kamalahu wa tu'awwiqu an husuli athari, kirinda nibihimbano twabivuze aho biva bikagera, ukirinda ibyaha kuko ibi byose hari ingaruka bigira kuri tawhid yawe. Mu magambo make ni gute umuntu ashobora gukora tahqiqu tawhid, gutunganya tawhid ye neza akayigenzura ikaba nzima, nuko agomba gukora icyo bita atasfiya,
cyangwa se atakhliya. Atasfiya ni gute asukura umutima we aho usukura mu bintu bikurikira. Icya mbere ashirkul akbar, shirki nkuru, cyo ni icya mbere. Icya kabiri ashirkul asghar, shirki ntoya. Shirki ntoya twatanze urugero rwayo ko ari nko gukora kugira ngo wiyerekane cyangwa ukavuga kugira ngo bakumve, kandi ibyo uri gukora uri kubikorera Imana ariko ukabivanga no gushimisha abantu. Iyo nayo ni shirki ariko ntoya idakora umuntu mu Bisilamu, ariko nayo umuntu arayirinda iyo ashaka kugira imyemerere mizima. Icya gatatu wirinda ni albida. Albida ibihimbano, albida bikazamo ibice bibiri ibihimbano. Bid'ul qawliya, ibihimbano biri mu magambo, kuba hari nka ibada wazana y'amagambo mutuma atigeze avuga kayirinda. Wal bid'ul fi'liya, cyangwa se bid'a zijyanye n'iki, n'ibikorwa byose mutuma atigeze kwigishwa bireka. Icyanyuma al ma'asi, ibyaha. Ibi bintu uko ari bingahe, uko ari bine umuntu yashoboye kubyirinda, n'ibitatu ariko ubundi urebye tawhid ibanzima. Icya mbere ni shirki ibangikanyamana, yaba ari inkuru cyangwa intoya. Icya kabiri ni bid'a ibihimbano ukabyirinda, yaba ari iby'amagambo cyangwa iby'ibikorwa. Icya gatatu al ma'asi ibyaha. Ibi bitatu iyo ubyirinze tawhid yawe ibanzima, tawhid yawe iba ibanzima. Ni ibintu bingahe? Bitatu. Aha niho tawhid y'abantu ipfira, nta n'ahandi. Imma harabipfira mu bijyanye na shirki bakora, imma abandi gapfa mu bijyanye n'ibihimbano bazana muri ibada, imma abandi gapfa mu bijyanye n'ibyaha, kuko ibyaha nabyo hari icyo bigabanya kuri akida y'umuntu. Faman haqqaqa tawhidahu, umuntu wese uzagenzura tawhidi ikaba nzima ikaba nziza, bi an imtala'a qalbahu min al-imani wat-tawhidi wal-ikhlas, akuzuza umutima we ukwemera ndetse na tawhidi nzima, imyizerere mizima ku Mana ndetse na ikhlas gukora kubera Allah, wasidqatahu al-a'mal, ndetse n'ibikorwa bye bya buri munsi akora bikaba ari byo bigaragaza aqida y'inzima. Burya ntabwo tawhid ari ukwitapa ngo uyivuga kuyifite gusa, ibikorwa ukora nibyo byerekana. Bi an inqadat li awamirillahi ta'i'atan munibatan mukhbitatan ila Allah, ولم يجرح ذلك بالإصرار على شيء من المعاصي فهذا الذي يدخل الجنة بغير حساب. المؤلف رحمه الله akavuga ngo iyo umuntu abashije kuzuza umutima we iman ukwemera na tawhid yanyayo kuri Allah n'imyizerere mizima na ikhlas no gukora kubera Allah, kandi ibikorwa bye bya buri munsi akora akaba ariyo bigaragaza imyizerere mizima afite mu kuba yumvira Imana, akaba ari yagarukira muri buri kimwe, akaba ari yemera guciya bugufi no kuyumvira, n'igihe aguye mu byaha akirinda kubigumamo agahita agaruka, uyu niyo bavuga ko azinjira mu ijuru atabaruriwe. Wayakunu minas sabiqina ila dukhuliha, uyu nguyu azaba ni mu bazinjira mu ijuru rugikubita. Wa ila tabawwu'il manazil minha, akaba ari no mu bazahabwa inzego zo hejuru muri aljanna. الإسلام. ومن أخص ما يدخل في تحقيقه كما كمال القنوت لله وقوة التوكل على الله. نموي نبجانيا ببيومنيها لكو بتمومون أجينز ولا توحيدي كمانزما كمال القنوت لله نمو نكون في إيمانا نمو نكون في إيمانا جانيا بجو وقوة التوكل نكوين في إيمانا بجانيا بجو بحيث لا يلتفت القلب الى المخلوقين كوريو wowe ibyo ukora byawe ntago uba witaye kubiremwa niba byashimye cyangwa bitashimye, wowe umutima wawe uri ku Mana igihe cyose. في شأن من شؤونه ولا يستشرف ولا يستشرف اليهم بقلبه, udakeneye ibyubahiro ku bantu, udakeneye ko abantu bakubaha ngo kubera ko wakoze gutya, na ukeneye Imana ko ari ishima. ولا يسألهم بلسان مقاله أو حاله, ndetse kandi umuntu akabaho nta na kimwe asaba abantu bilisani hali au maqali, yaba ari kubasaba ukoresheje ururimi, yaba ari no gukora ibintu utarinze ubasaba ariko ibyo uri gukora umeze nk'uri kubasaba. Burya hari ikintu bita lisanul hali wa lisanul maqali, umuntu ashaka kugusaba akubwira ati iki ngiki, ibyo bita lisanul maqali yavuze, ariko hari na lisanul hali ko hari icyo wakora ariko kigaragaza ko hari icyo ukeneye ku muntu.
ibyo byose ufite tawhidi nzima izuje umutima ntabwo abishyira mu mutima we gusabiriza ku bantu ibyabo بل يكون ظاهره وباطنه أقواله وأفعاله وحبه وبغضه وجميع أحواله كلها مقصود بها وجه الله متبعا فيها رسول الله أهو ugasanga umuntu huyu niki ugasanga uyu muntu we noneho mu bimuranga nuko uburyo agaragara inyuma ye n'uburyo mwimbere he hameze amagambo yavuga ibikorwa bye akora kurakara kwe kwishima kwe gukunda kwe kwanga kwe n'ubuzima bwe bwa buri munsi byose byashaka no gushimisha uburanga bw'Imana no gukurikiza mutume ibyo yatuzanye nta kindi agamije we uyu ni umuntu ugira tawhid ya nyayo wanasu fi hadha al-maqam al-azim darajat abantu iyo tugeze muri izi nzego bagabanyije mice bitandukanye kuri iki kintu bakigabanyije mice bitandukanye nema vimana muri surah al-an'am aya ijana makum ijana na tatu na kabiri avuga ngo walikullin na burumwe wese darajatun mimma amilu azazamurwa inzego bijyanye n'ibyo yakoze mu ijuru tagira ngo abantu bose bazajya mu ijuru rimwe nana abantu bazajya bazamurwa mu ijuru mu nzego bijyanye n'ibikorwa bagize gute bakoze kuko nta nubwo tunganya mu gukora bya bikorwa hari uzakora byinshi byiza ariko ikigamijwe atari imana gusa saba Allah subhanahu wa ta'ala ikada ikhlas ya rabbi وليس تحقيق التوحيد بالتمني ntabwo kuba umuntu yagira tawhid nzima biva mu kwifuza gusa ngo ndumva nange bishaka la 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 wala bid'awa al-khaliya min al-haqa'iq cyangwa ngo bive mu kuzanya umuntu yigira gute abyitirira ku magambo avuga ati twebwe dufite tawhid twebwe turaba islam la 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 ntabwo ari amagambo wala bil-huli al-atila wa inma cyangwa se kwitaka ngo umuntu abasa neza ambaye ibintu bihenze la وانما ذلك بما وقر في القلوب من عقائد الايمان اهوبغا هو بيفاني هي ni muri cyakindi kiba cyaragiye kigafata mu mutima mu kugira imani nzima ukwemera kuzima wa haqa'iq al-ihsan wa sidqati wa saddaqathu al-akhlaq al-jamila no kurangwa na ihsan kwa kondo umuntu ibyo akora byose bari nka imana imuri imbere kandi ni mico ya buri munsi karagaragaza yuko ari umuntu ufite tawhid nzima ntabwo ari amagambo kuvuga ku rurimi ko ngo ufite tawhid la imico yawe ni igaragaza niba uyifite cyangwa ntayo ufite wal a'malu salihal jalila n'ibikorwa byiza bikunditse ku mana ukora nibyo bigaragaza tawhid yawe faman haqqaqa tawhida ala hadha al wajhi hasalat lahu jami'u al fada'il al mushar ilayha fi al bab al sabiq bi akmaliha wallahu a'lam uzagerageza rero kwitwararika gutyo nkuko tubivuze akagira tawhid nkuko tuyisobanuye yenyayo nkuko tubivuze uyu niwe uba wujuje ibyaje muri rya somo ryatambutse ndetse n'ibindi biturengeje ahangaha Allahu a'lam ubumenyi bwinshi buri kwa Allah subhanahu wa ta'ala bayisilamu rero laysa al-imanu bitamanni nkuko al-Hasan al-Basri rahimahullah yabivuze ntabwo iman ari ukwifuza umuntu yifuza ijuru gusa ajya ba twe turashaka ijuru twe ntabwo ari tamanni kwifuza na ntabwo imana ari iki ari ukwifuza kuvuga ati turifuza ijuru turashaka kuzaba turi kumwe n'intumwa y'Imana la wala bitahalli ntabwo imana ari ukwitaka ngo umuntu kubera ko wowe nasa neza ngo nibwo ari umuntu wa tawhid afite imana la walakin shay waqara fi alqalb imani ni ikintu kigenda kikajya mu mutima wasaddaqatu al-a'mal ibikorwa umuntu akora bikaba bigaragaza ibikorwa umuntu akora nibyo bigaragaza imani ye niba ari nzima cyangwa ifite ikibazo saba Allah subhanahu wa ta'ala yukadushira mu bemera mana nyabo nema muri sharia harimo qaida principe ivuga ngo al-ibratu bil maqasidi wal maani la bil alfazi wal mabani ikirebwa ni iki ikirebwa ni maqasid inia umugambi niwo nyagasana areba turi kumwe la bil alfazi ntabwo mwenyezi mwareba amagambo wovuga shakwagara ko bati ngende umwemera ngenza ajya mu ijuru ngewe twebwe twavukiye mu idini twe lalala ikirebwa nicyo bita ikhlas inye ya umutima ufite nibikorwa ukora bya buri munsi nibyo bigaragaza imyemerere yawe saba Allah subhanahu wa ta'ala yadutunganyiriza akida yacu imyemerere yacu kandi mwenyezi mbwa kazaduha kuzabona aljanna tutabaruriye ibikorwa twakoze saba Allah subhanahu wa ta'ala tubabarira kandi akaduha ubumenyi busumbuyeho ubumenyi bujyana n'ibikorwa
سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل وسلم على نبينا محمد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.